Torero ryiza rishimishije ni ryigisha ukuri kwa Bibiliya rifite ingaga zishimishije zifite ingamba zivuga ubutumwa abana bajiya tuhagurutse ku ntego y'agakiza no murimo Turakundana, kwambara neza, tugenda kimwe, mbere na nyuma kuri ya bushoto, shia yacu jianzi, za rubyiruko, dukunda cyane, tuzafatanya dukore ibyi, za mu murimo wivuga ubutumwa. Isirayeli bari bafite amashuri meza y'urubyiruko Ruteri Warren na Hari Fina basize umurage tugenderaho izuba karambu tuhagurutse mu ntego y'agakiza no murimo Amashuri meza turayafite Abana bato ingimbi n'abasore Abayobozi ndetse n'abubashywe Shia yacu jiyanzi Za rubyiruko dukunda cyane Tuzafatanya dukore ibyi Vuga ubutumwa Igihe cyacu imanoza Cuna umutungo Nitwongeraho Imbaraga zacu zagiswa Leta zarangiza uyu murimo Itumanaho by'umwihariko n'uburyo dukunda tugenderaho imikino ni idagaduro yaciheshe Imana icyubahiro ibikoresho dukoresha nabyo n'igishushanyo cy'ubuturo bwera Tuzagendera mu mihanda myiza buri wese munsi y'ibendera rye berekeze mu murwa w'amahoro Shia yacu jiyanzi za rubyiruko dukunda cyane Uyu murimo Shia yacu
kuzarandi suyumurimo.